agătat. Mutu ze mutu ze megu wiwi sa mite kwi jambo yo ze mu vira mito de mito nziza wowe ukwiriye gupfukamirwa kuko nta wagupfukamengwa korwe n'isoni. Twongeye kugushimira urukundo wadukunze, waradutoranyije uduhungishiriza mu nzu yawe, kandi kuba muri iyo nzu umunsi umwe biruta iminsi igihumbi hanze. Ariko nanone ijambo ryawe ridusaba kuza nk'abataje batazi iyo bajya. Turakwinginze ngo ubwiza bwawe ubwo buri aha hantu uduhe kugira ngo tubutahane. Ikiganza cyawe kiruhura gikore ku mitima yacu kugira ngo turuhuke. Kandi mwami w'Uwiteka, amasezerano yawe uyadupfumbatishe kugira ngo umuntu waje afite intege nkeya atahane imbaraga. Turifuza kubabarirwa kugira ngo imitima idushinje ibyaha yigizweyo tube twumva ko dusabanye n'ijuru. Indirimbo ziri buzamure zerereza izina ryawe. Igikorwa cyose kiberaha, reka ijuru ritwitegereze tumere nk'uko abigishwa ba Yesu bari bameze igihe bari kumwe nawe ku musozi. Kandi ku musozo kuguhanga amaso aba ari byo biduha gukiranuka. Tubisabye Imana mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu n'umukiza. Amen. Haleluya. Isabato nziza. Hari abantu batari kureba hano, ubwo niba muri kureba hano nuko icyo nkoze namwe ari cyo mwari gukora. Isabato nziza. Umunsi munezero. Aho nese hagira umpinyuza. Uyu isabato ntago ari umunezero koko. Urebye ukuntu abana b'Imana bateranye byonyine. Biranejeje. Uhagaze hano ukareba ukuntu iteraniro rimeze, abana b'Imana biteguye gushengerera Imana, ni ukuri biranejeje cyane. Tugeze mu mwanya wo kubarangira abo turi kumwe muri gahunda yo kuramya.
ariko hagata aho rero nagira ngo mbanze ngira amatsiko mbese muri iteraniro haba harimo abashyitsi bazamura ikiganza kugira ngo tumenye aho baherereye niba bahari abashyitsi abantu muri mwicayeho nta kintu mubonye dufite abashyitsi benshi cyane babakije mbaye mbazigamye turabakira hamwe n'abandi ngiye kubabwira muri iyi gahunda ngiye muvugana nitwa Niyonzima Elphase ndi umwe mu bakuru b'itorero hano kuri Eglise Mère rero akabari ngiyoboye iyi gahunda nk'uko mubibonye twinjira mu kanya twinjiye turi kumwe n'itsinda rigizwe n'abari hano imbere ariko habanje abadiakoni n'abadiakoni kazi aho barinda basango bajejuru abadiakoni n'abadiakoni kazi biteguye kwakira ibyera by'Imana kandi nanone tuzanye na korale yaje kudufasha guhimbaza Imana iturutse igahogo korale kugana Yesu mbese nayo reka tuyisabe ijejuru yego mwayibonye turi kumwe n'abari ku byuma n'abaririmbisha nabo badufasha bakajya hejuru nabo nibajejuru yego noneho hano imbere turi kumwe n'uri busomisomo akanasenga yitwa nyirashimi Imana Annonciata twamusaba akajejuru ansimbutse gato turi kumwe n'uri bufatanye n'abadiakoni n'abadiakoni kazi kwakira ibyara by'Imana yitwa Nyiraguhirwa Jacqueline nawe twamusaba kejejuru hari uri busome isomo riheruka kanatora n'indirimbo iheruka yitwa Mukankiko Anyesi nawe twamusaba kejejuru noneho twe twese twaje duherekeje uw'Imana yadutumyeho umushyitsi Musoni Flavien witeguye kutumanyura ijambo ry'Imana kandi nabari bari hano nimugoroba nizeye ko mwaryohewe nawe twamusaba akajejuru noneho hamwe n'ababashyitsi twakiriye mu kanya natwe twese abatwakiriye bakaba naduhaye ikaze cyo kugira ngo tubakorere mutwakiye gute amen murakoze cyane tugihagaze reka dusabe abaririmbisha batera intambwe baze hano imbere badufashe n'indirimbo ya 65 igiye gutangira aya materaniro yacu twese duhagaze ndakwiringira Yesu najya kumvira rwose Dewe namate kaimana uyoboke mami kose najaga shidikanya Yesu Yesu munda vashamu
dufate bibiliya zacu turambure mu gitabo cy'itangiriro igice cya 28 turasoma umurongo wa 18 19 n'umurongo wa 20 itangiriro igice cya 28 umurongo wa 18 19 n'uwa 20 Yakobo azinduka kare kare yendibuye yiseguye ararishinga ngo ribe inkingi arisuka amavuta ya Elayo aho hano ahita Beteli ariko mbere uwo mudugudu witwaga Ruzi Yakobo ahiga umuhigo ati Imana nibana nanjye ikandindira muri uru rugendo ngenda ikajyima ibyo kurya n'ibyo kwambara Yakobo azinduka kare kare yendibuye yiseguye ararishinga ngo ribe inkingi arisuka amavuta ya Elayo aho hano ahita Beteli ariko mbere uwo mudugudu witwaga Ruzi Yakobo ahiga umuhigo ati Imana nibana nanjye ikandindira muri uru rugendo ngenda ikajyima ibyo kurya n'ibyo kwambara Uwiteka ahira ijambo rye abo bikundira tugiye gupfukama dusenga Imana turagushimye Imana Data murengeze ubugingo bwacu tugushimiye kuri Imana idukunda uri Imana twitaho izina ryo nirahabwe icyubahiro tugushimiye ko duhaye isaba tukiruhuko tugushimiye amateraniro y'uyu munsi mwami mwiza tugiye kwegera ameza umugaragu wawe ndamusabiye cyane kugira ngo umukoreremo maze ibyo wifuza ko tumenya nitubimenyeshwa binyuze muri we dushima urukundo rwawe uyu munsi tukugireho umugisha uyu munsi dutahe duhagijwe nawe izina rya Yesu. Amen. Bafite igitabo kinini tugiye gusoma amagambo aboneka kuri page ya 39 mu gitabo cy'ibyigisho biyobora abigishwa kwiga Bibiliya mbere yuko nsoma aya magambo abaturira ku ikoranabuhanga bo mu itorero rya Gisenyi turakanda akanyenyeri 517 akanyenyeri 2 akanyenyeri 612 65 akanyenyeri telefone urwego dukurikiza amabwiriza abo mu itorero rya Byahi na akanyenyeri 517 akanyenyeri 2 akanyenyeri 612 67 akanyenyeri telefone urwego dukurikiza amabwiriza gahunda yo kugarura icyacumi no gutura amaturo amahame yo gukiranuka umukozi akwiriye guhemberwa umurimo akora rwambere rwa Timoteyo igice cya 5 umurongo wa 18 ijambo ry'Imana ntiritwigisha uburyo tugomba gutanga gusa ahubwo niratwigisha uburyo bwiza bwo kubikora uburyo dukwiriye kugarura icyacumi no gutura amaturo ntitwabuhishuriwe gusa ahubwo twanahishuriwe uburyo bukwiriye n'ubudakwiriye gukoreshwa muri ibyo bikorwa byo gukiranuka si ibyo twikorera gusa igifite akamaro cyane n'uburyo tubikora kuko uburyo tubikoramo bwerekana kumvira kwacu
turugaragariza amahame asobanutse y'ijambo ry'Imana. Bibiliya iduha inama nyinshi z'uburyo nyakuri dukoresha muri uko gukiranuka. Ikibazo gikunze kubazwa ku buryo imigabane ikoreshwa ni iki ngo: niba kugarura icya cumi ari inshingano yera, mbese ntigishobora gukoreshwa no mu mirimo yera nk'imirimo y'ubugiraneza cyangwa kubaka urusengero? Amahame y'imikoreshereze y'icya cumi yahishuriwe Mose maze ayakwirakwizwa mu bitabo bitanu bibanza. Mu gitabo cyo kubara dusoma ngo: Abalewi, dore mbahaye kimwe mu icumi cya byose kizatangwa n'Abisirayeli kibe gakondo yabo nkibahembeye imirimo bakora yo mu ihema ry'ibonaniro. Biboneka mu Kubara 18 umurongo 21. Abalewi bahembwaga icya cumi cyabaga cyatanzwe. Umugambi wo guhemba Abalewi wari uwo gutuma babasha kwitanga rwose bagakoresha igihe cyabo mu mirimo y'itorero. Pawulo yongera gushimangira iryo hame agira ati: ntimuzi yuko abakora imirimo yo mu rusengero batungwa n'iby'urusengero, kandi abakora imirimo y'igicaniro bakagabana iby'igicaniro? N'umwami wacu niko yategetse ko abavuga ubutumwa bwiza batungwa n'ubutumwa. Rwambere rw'Abakorinto igice cya 9 umurongo wa 13 n'uwa 14. Ellen G. White nawe ashimangira iryo hame mu magambo akurikira: nahawe ubutumwa bwuzuye kandi busobanutse bugenewe abizera bacu. Nategetswe kubabwira ko igihe bakoresha icya cumi ibindi bintu binyuranye baba bakora ikosa. Nubwo byaba ari byiza gute, ariko atari iby'Umwami Imana yavuze ko icya cumi kigomba gukoreshwa. Abakoresha icya cumi ibyo bintu baba banyuranyije n'icyo Umwami Imana yakigeneye. Imana izabacira urubanza kubw'ibyo bintu. Bikaba biboneka mu bihamya by'itorero kuri paje ya 248 volume ya 9. Ibi ntibivuze ko tutagomba gufasha abari mu bibazo cyangwa ngo dutange ubutunzi bwo kubaka insengero nshya cyangwa tuvugurure izishaje. Inama duhawe nuko ibi bikorwa tutagomba kubikoresha umutungo uvuye mu cya cumi. Iri ni ihame ry'ukuri kandi risobanutse. Ntitwabihakana kandi ntidushobora kuvuga ko ari iri atari ihame ryumvikana rikomoka ku ijambo ngo niko Uwiteka avuga. Icyo duhamagarirwa: mbese witeguye gukurikiza amahame weretswe n'Imana yerekeranye no gukoresha icya cumi n'amaturo? Umwami Imana iguha umugisha ubwo witangira gutanga ukiranuka. Abatanze icya cumi n'amaturo muri iki cyumweru nabiteguye kubigarura, muhaguruke dusenge. Dusenge. Uwiteka Mana yera, tugushimiye cyane ko ubuntu bwawe bwatugezeho tukagera mu nzu yawe amahoro, izina ryawe rihimbazwe. Twaje tubikunze kandi dufite ubushake bwo kuza mu nzu yawe, kandi twazanye n'ituro. Turakwinginze cyane ngo wakire ituro ry'imitima yacu, maze n'ituro rivuye ku butunzi bwacu ryakire, ribashe gukora umurimo w'Imana. Nihagira benshi bihana kubw'amaturo tugiye gutanga, tuzashima izina ryawe. Birashoboka ko hano abari tabashije kubona ituro uyu mwanya, turakwinginze ngo umugisha wawe ubagereho kandi imitima yabo uyakire, maze ku isabato itaha nabo nubaronkesha bakaza imbere yawe bafite ituro, tuzashima izina ryawe. Uyu mwanya wose utwiyoborere, kandi umugisha wasezeraniye abagukunda uduhe kuwutahana twese mu izina rya Yesu. Yeah.
twese Imana iduhe umugisha. Amateka y'umugabo umugabo wagaragaye mu byo kwizera Imana yabaye wari umukiranutsi yakomeje kuririmba isezerano ry'Uwiteka yamuhaye uwo ni Aburahamu inshuti y'Imana Imana yari ivugiye iti uri inshuti yanjye n'ukuri kwizera kwa Aburahamu watumye abasogokuruza w'amahanga yose umvita Aburahamu. Aburahamu tubabwira yarafite umugore witwaga Sara, bari bamaranye igihe kinini ndetse imyaka myinshi ariko batari babona urubyaro. Imana yongera kubasezeranya isezerano rikomeye yuko bazabyara umwana w'umuhungu. Biratangaje cyane ku myaka bari bafite y'ubukure n'abari bigeze atekereza ko bishoboka kubaho, ariko mu mbaraga z'Imana y'ijuru binyuze mu isezerano yabahaye bagize kwizera birashoboka. Mbega kwizera, uko kwizera niko dukeneye kugira ngo imisozi ikurweho. Nifuza kuba intwari mu byo kwizera n'Aburahamu bakukugirira icyizere ko ibyo wavuze ari ukuri uzasohoza amasezerano y'uwasezeranye. Yaba kunyiriza ubugingo cyangwa kubana nanjye ugihegezaho bikomeye kugirira ibyiringiro aho bidashoboka wowe Mana urashoboye. Reka tujye duhora tugufitiye icyizere ushobora byose. Nifuza kuba intwari mu byo kwizera n'Aburahamu bakukugirira icyizere ko ibyo wavuze ari ukuri uzasohoza amasezerano y'uwasezeranye. Yaba kunyiriza ubugingo cyangwa kubana nanjye ugihegezaho bikomeye kugirira ibyiringiro aho bidashoboka wowe Mana urashoboye. Reka tujye duhora tugufitiye icyizere ushobora byose. Afata Isaka amujyana ku gicaniro ngo amutamire Imana. Aburahamu aza muri mota Imana yohereza marayika avuye mu ijuru ati Aburahamu sigaho ndakubujije. Imana yohereje inama yo gusigura Isaka uwo mwanya arayitamba. Mbega kwizera, duhe kwizera, uduhe gutegereza isezerano ryawe. Nifuza kuba intwari mu byo kwizera n'Aburahamu bakukugirira icyizere ko ibyo wavuze ari ukuri uzasohoza amasezerano y'uwasezeranye. Yaba kunyiriza ubugingo
cyangwa kubana nanjye mugihengeza aho bikomeye ngugirira ibyiringiro aho bidashoboka wowe Mana urashoboye reka tujye duhora tukuvuga icyize ushobora byose nifuza kuba intwari mu byo kwizera Aburahamu Kujiririkizera kw'ibyo wavuze ruguri Uzasohoza amasezerano y'uwasezeranye Yaba kunyiriza ubugingo cyangwa kubana nanjye Ugihengezaho bikomeye kugirira ibyiringiro Aho bidashoboka wowe Mana urashoboye Reka tujye duhora tugufite icyizere Ushobora byose Aho bidashoboka Wowe Mana urashoboye Reka tujye duhora tugufite icyizere Ushobora byose Cu
kuganira ko izahiru ubuyobozi bwe kwizahisha amasoye kubona ibyago mu jibu umwibase zeranya amahoro nanabone ko bikiri dufatanirije hamwe tukumvira imana tu kuri twagira imigisha ubuzima ni bugufi tububemo dukishi jwe imana ishaka kugira icyo idusezeranira ibyose byakomeye sanga imana ibyoroshye ni igihe cyiza cyo kuyoba kukuri bihunga umunezero mwinshi iyo tugarutse imana ahandi tuzirumba icyaha uko byaba kose imana yacu nihinduka izaguha ubufasha kuko yabisezeranye hagarara ushikame none se cyose umwijima oya utekereza ko ntacyo washobora ngaho saba kuzwa nayo izabikora nibeshya gukomera naukomeze abandi bihunga umunezero mwinshi iyo tugarutse imana ahandi tuzirumba icyaha uko byaba kose imana yacu nihinduka izaguha ubufasha kuko yabisezeranye hagarara ushikame none se cyose umwijima oya utekereza ko ntacyo washobora ngaho saba kuzwa nayo izabikora nibeshya gukomera naukomeze abandi haleluya haleluya ndagira ngo nshime Imana yaduhaye amahirwe yo kuboneka mu nzu yayo abyumwihariko ku bantu bafite amatwi yumva iby'umwuka bw'iri torero indirimbo izikorare ebyiri ziririmbye ni indirimbo zihagije ariko hari abantu batakigira amatwi wabona hari umuntu upanga kuza kumva nyuma ya saa sita gusa ndagira ngo rero nshime Imana nshimira iri torero nshimira amatsinda atandukanye y'abantu bagize uruhare kugira ngo tube tubasha kunezezwa n'ibi bihe byiza ukurikije igitaramo aba baririmbyi badukoreye nitwa Musoni Flavien nk'uko babibabwiye mu buzima bwanjye n'ubwa kabiri ngeze hano bwa mbere mpagera hari igitaramo hanze hashize imyaka 8 yego ndashima rero Imana ikomeje kudufasha gushikama mu buntu bwayo izina ry'Imana rihabwa icyubahiro ndagira ngo njyewe nirebere abantu bafite bibiliya ufite bibiliya wayizanye cyangwa isigaye gutera isoni kuyigendana bibiliya yawe yego Imana ibaho umugisha ndagira ngo ndebe abantu baba bafite byibuze ahantu bandika ku ruhande kugira ngo umuntu nagira akantu akubwira abadivanisti ba kera barangwaga no kugira amatsiko n'ubushakashatsi bwera wamubwira ikintu akandika akajya kureba koko icyo gitabo niba ibyo bintu birimo kugira ngo akuremo amakuru yuzuye ndagira ngo ndebe rero abantu bafite ahantu bandika yego oh Imana ibaho umugisha cyane muri uyu mwanya tugiye kwigana icyigisho cyiza gifite insanganyamatsiko ivuga ngo ubwoba bwo kubura ibyo kurya n'imyambaro ubwoba bwo kubura ibyo kurya n'iki imyambaro nkuko ku isi hari icyorezo cy'ubushita nkuko ku isi hari ibyorezo bitandukanye za covid n'ibiki ku isi hakaba hari icyorezo cy'ubukene ku isi hari icyorezo abantu baterekana ko gihari cy'ubwoba bwo gutinya yuko ejo wabura ibyo kurya ukabura n'iki n'imyambaro abantu benshi abantu bagira ngo ni urukundo bakunda akazi
ntabwo abantu benshi bakunda akazi ahubwo ubwo bwoba nibwo butuma bataryama bakazinduka nshuti zanjye hari igihe uterura abana bawe ukabona ukuntu baseka bamaze kurya bamaze kwijuta warangiza ukibuka ko ufite imyaka 52 wareba umudamu wawe ukabona afite wenda nka 52 cyangwa n'umwe ugasanga ufite umwana w'imyaka 7 wakubita imibare y'isi ugasanga urabura imyaka nk'5 ngupfe warangiza ukibaza uti se umwana wanjye nubwo ari muri garden y'ibihumbi 500 ese ubundi primaire yo azayirangiza uyu mwana azabona ibyarya ubu uyu mwana azabaho kenshi na kenshi satani ajya agenderera abantu akabereka ko imbere hataboneka ndahamya nashidikanya yuko n'abantu ba hano irubavu iki kibazo mugifite kuko muritegereza imicururize igenda icika intege imibereho akazi kagenda kabura abenshi murimo muragenda mwinjira mu myaka itabaha amahirwe yo kubona ubushobozi bw'amafaranga kandi mwifuriza abana banyu ahazaza heza ibi rero iyo bikugonganiyeho ushaka ahazaza haba gukomokaho nahawe ukahabura satani yuririra kuri ubwo bwoba akakubika mu bwoba bw'ukwejo nta hazaza ufite muri uyu mwanya nagira ngo twinjire muri bibiliya igitekerezo amagambo meza dusoma mu itangiriro 28 Yakobo yakoresheje imbaraga zose ngo abone umugisha akoresheje imbaraga z'umubiri n'amatekinike y'abantu umugisha yashakaga kuba umutware ndagira mbabwire ngo ku munsi yagombaga kuberaho umutware niwo munsi yatangiyeho kuba mayibobo atangira kurara ingangi atangira kurara hanze isi niko imeze ukomanga hamwe ikakuraza ahandi ushobora gukomanga kukuba indaya ugira ngo uzamenyekana satani akazarangiza kugiza indaya ya 300 ku muhanda ibiceri Yakobo urugendo ruramukomerera umurongo wa 10 Yakobo aviberi Sheba agenda yerekeje Harani agera ahantu araharara buracya kuko izuba ryari rirenze yendibuye mu mabuye yaho araryisegura aryamaho arasinzira yakoresheje imbaraga zose ijoro rimufata atarageri yajya Yesu ati mugende hakibona kuko ugenda ninjoro abatazi yagize gute naba na Yakobo mu ijoro rye yahahuriye n'Imana araryama arasinzira ndagira mbabwire ngo abantu benshi murarangaye muzakenera kugenda ari ninjoro kandi mutari bugeri yo mujya ibyo ukora bikore ugifite umwanya hakibona ibyo upanga bikora ukiri umusore kuko kuri wowe haracyari kumanywa wa mukobwa we ibyo upanga bikore hakiri kumanywa ugifite abasore benshi bakurambagize imodoka baziparika n'amamoto n'abingorofani bajya batinyuka kabona naje ati nge mfite urukundo rwenda kunshwanyuza icyo nagira mbabwire ngiki uko bucya bukira amahirwe yo kugira icyo tugeraho arimo aragenda ducika Yakobo aho yararaye araryama ararota ariko kubera iki yarose kubera iki yaryamye mu butayu ntushobora kuryama ngo usinzire yagize amahirwe iby'abandi batajya babona mu butayu we nibyo yabonye yabonye ibuye ryo kwegekaho umutwe iri buye ryari buye ry'igitangaza kuko akangutse yararirebye abona uko iryo buye ryaje si buye risanzwe arisukaho amavuta kuko iri buye ryashushanyaga Kristo Bibiliya iravuga ngo nimumwegere niwe buyabubatse ibanze nshaka kukubwira ngo kuba udasinzira ni uko utemereye Yesu ngo umwegekeho umutwe wawe kurira uzarira ndetse hari n'igihe kizagera uririra batakwitayeho ushobora kuzaririra umugabo wawe atabyukiye muri mudu yo gutega amatwi amarira yawe ahanigeze agatavuga atabagore ni nk'abana
ushobora kuzaririra umuntu ngo agufashe mu rubanza yarangiza akakubwira ati ahubwo ndumva bagushyiriye imiyaga ubundi nkurikije icyaha wakoze n'igipangu n'abana n'umugore wakagombye mwese gufungwa hari nta kintu cy'ikibazo nko kuririra gufata umutwe wawe uremerewe ukawegeka ku muntu utakwitayeho Yakobo yaryamye kwibuye ararota amaze kurota abona urwego rushizwe hasi rukageza umutwe mu ijuru abamarayika b'Imana baruzamukiraho bakarumanukiraho amen hari abantu benshi bafite abamarayika b'Imana bazamuka gusa badafite abamarayika b'Imana bamanuka urwo rwego rwawe ruba rufite ikibazo abamarayika b'Imana bagomba kuzamuka bazamuye agahinda imibabaro ibituraje inshinga ibyo dusezeranira Imana tuzayikorera niramuka iducishiye iduciriye inzira yo kubaho abo bamarayika rero babizamukana nk'ibibazo bituraje inshinga ariko icyo nshimira Imana nuko bagomba kumanukira kuri rwa rwego batuzaniye ibisubizo uraryama ugasinzira ntabwo wakagombye kuryama ngo usinzire mu gihe urwego rwa bamarayika batakizamuka ngo banamanuke Yakobo Uwiteka yarahagaze hejuru y'urwo rwego aramubwira ati ndi Uwiteka Imana ya sogokuruza Aburahamu korari maze kuririmba Isaka iki gihugu ryamyeho nzakiguha ubwawe n'urubyaro rwawe amen aho yararaye nka mayibobo niho Imana yamubwiye ngo umunani wawe uhereye aha kenshi na kenshi Imana yo mwijuru idusanga mu kibazo abantu badutereranye ikakubwira ngo uhereye ubu ngubu amateka yahise ntazongera ariko nshaka kubabaza kubera iki nta mpinduka idasanzwe igaragara mu buzima bwanjye n'ubwawe kandi twararaye aho Kristo ari ufite umutwe uremereye gerageza ushaka ibuye ryo kuwegekaho ufite stress z'abana ufite stress z'umugabo ufite stress z'aho utuye ufite stress zo ku kazi ufite stress z'uburwayi bwawe iyo ukoze na iyo urebye na hazaza ushaka uburyo uzabaho ukabona abagukomokaho bazabaho nabi izo stress rero zituma umutwe ubyimba kugeza ubwo abantu barimo guturika imitsi yo mu mutwe ibanga ni rimwe aho kugira ngo imitsi guturikane bakujyanye mu Buhinde egeka umutwe wawe kwibuye ariryo Yesu nshuti zanjye ijambo ry'Imana rirakomeza muri ibyo byose amasezerano yahawe Yakobo arakanguka umurongo wa 16 arakanguka aravuga ati nukuri Uwiteka ari aha hantu nanjye nari ntagize gute nari ntabizi aratinya aravuga ati erega aha hantu hateye ubwoba aha hantu nta kindi ni inzu y'Imana aha hantu ni irembo ry'iki ry'ijuru Yakobo rero azinduka kare yendi buye yiseguye ararishinga ngo ribe inkingi arisukaho amavuta ya Elayo aho hanahita Beteli ariko mbere uwo mudugudu witwa Galuzi Yakobo ahiga umuhigo ati buriya umuntu wese ahiga umuhigo kuko ari mu bihe by'amage iyo umuntu amerewe nabi kwa muganga bagucishije mu cyuma bakakubwira bati rero usenge cyane mada urasenga yego ndasenga usenge cyane wegera muganga ukamaze uti se bimeze gute ti turimo turabona hagati yawe n'umwana hari muzagwa hano ku iseta eh nibwo ujya ko nokabona umumama aravuze ngo mana wibuke ko mama yasengaga umuntu agashaka kwisaka amasezerano ya kera kuko we nta yafitanye n'Imana ariko kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi ikagutega amatwi ikavuga iti uyu muntu ahageze ntago namurekura ngo isi mwote reka mwaranje nashaka zane ubu hano yicaye abantu bagiye bahigira Imana imihigo bari mu kaga ariko bakavuyemo ubutwari Imana yakoresheje ibakiza babwita ubwabo Satani yaramwegereye Yakobo amwereka yuko ubuzima aho arimo kujya budafatika ariko Yakobo yamaze kurota urwego Imana yamubwiye ngo muri uru rugendo turi kumwe kubera iki umuntu wese umaze kwihana akatandukana n'ikibi ibi uburyo yashakaga kubaho mu manyanga akabona ntacyo bizamugezaho akabwira Imana ngo ni wowe soko yo kubaho kwanjye
Imana iramubwira ngo ubwo ubivumbuye uyu munsi nzabigushoboza. Ikibazo upanga kuzatungwa n'iki? Hari ukuntu mu minsi yashize umuntu yicaraga imbere y'inzu y'icyumba na saro yegereye kaburimbo. Agatera agatebe yarangiza agatavuga ati iyi nzu izansazisha neza. Buracya wajya kono ukabona abantu bafite bya bintu bimeze nk'ibikamera nk'iyi ngiyi barimo barapima umuhanda, ukabona umuntu arimo arareba mu marineti, warangiza uti se bagiye kuduha amashanyarazi, bagatavuga bati inzu yawe igice cyayo kiri mu muhanda, ubwo uzasaza neza cyangwa ukareba umwana w'umukobwa arimo aririrwa ari indaya hani rubavu, arimo arasambana n'abazungu, ariko wajya kono ukabonaje mu bimodoka byiza, akuzaniye inkweto n'igitenge, ukumva mama yitegereje ka kana aka kazansazisha neza. Wajya kono ukabona bamuteye inda aracuye, ntihagire n'umukarani uzongera kumusuhuza. Uzasaza neza yego cyangwa hoya? Icyo nagira mbabwire ngiki, isoko yo gusaza neza Bibiliya ivuga ko ari iki? Dawidi yaravuze ngo Imana izamperekeza kugeza no mu busaza bwanjye, nzaba ngifite amakakama. Amen. Reka ngira ikintu mbabwira, gukura byo mwarakuze, ariko gusaza neza ni inshingano. Umuntu wiyeguriye Imana akabeshwaho no kwizera aba azasaza neza atandavuye. Yakobo rero arebye imbere abona ntahareba, arangije atangira guhigira Imana. Mu bibazo yari afite byari ibibazo bine. Ikibazo cya mbere Yakobo yari afite ni ikibazo cyitwa kurya. Buriya nagira mbabwire, kurya nicyo kibazo kigomba kuza imbere y'ibindi bibazo, kuko umuntu atariye yagira gute yapfa. Ariko ikintu nashimiye Yakobo, Yakobo ntabwo yari umwiyemezi, ntabwo yabwiye Imana ubwoko bw'ibiryo azarya ngo Imana ihinduke Imana. Ujya kumva umuntu aricaye, Imana ntabwo yakwemera ko umukozi wayo arara ifiriti. Amena. Imana yadusezeraniye ko izaduha ibyo kurya, ariko ntabwo yigeze ivuga ubwoko bw'ibyo izagira gute. Kubw'ibyo rero ifite ububasha bwo kuduha ibijumba tukabirya tunezerewe duseka, bikazaruta ya mafiriti atagira umunezero. Uduhe none ibyo kurya byacu by'iki? Ikibazo cyo kurya cyari gikomeye. No mu gihe cya Yesu muri Yerusalemu kubona ibiryo byari bigoye. Yesu areba abantu abona barahahamutse, arababwira ngo ubw'Imana igaburira inyoni zidahinga, mwebwe nimuruta izo nyoni. Amen. Turuta inyoni. Igihe cyose uzazibona ukabona ibisiga cyangwa inyoni zivuye ziragurutse zirenze umupaka zigiye kurisha ibintu muri Kongo ziragarutse, uzamenye ko nawe nuramuka wambutse ukajyayo nawe uzarya. Mu gihe cyose inyoni zikirya zidahinga, uzamenye ko ugendera ku isezerano ry'uko utazabura icyo urya. Ariko isi yatubitsemo ubwoba, Satani yatubitsemo ubwoba, usanga abana barimo kurya ukajya kumva umukozi azanye umufuko w'umuceri agahita kwerekamo akantu kari mu nguni, agahita abwira ati aka niko gasigaye. Umubyeyi agahita yari azi ko umufuka uzamara ukwezi, none umaze ibyumweru bibiri. Ujya kubona ukabona mu maso harijimye, agasanga abana barimo bararya baterana ibibumbe by'umuceri, ariko ubu ngubu mpfuye mwarya iki? Ariko najya nkubaza, hano nta bantu b'impfubyi bahari? Ababyeyi barapfuye, muracyarya cyangwa mwarapfuye? Ngo ni ikabiriza rya Satani. Nshuti zanjye, ikibazo cya kabiri Yakobo yari afite, amaze kurya yabwiye Imana ngo nkajya mbona ibyo kwambara. Kwambara yabibonyemo ikibazo gikomeye cyane. Kandi nagira ngo mbabwire aha twicaye, hari abantu bemeye gusambana kugira ngo bambare, hari abantu baraye bashwana n'abagabo babo kugira ngo bambare, hari abagabo bagiye bahemuka kugira ngo bambare, ubu hari n'abantu bicaye barimo gupanga gukora icyaha kugira ngo bambare. Yakobo yarabibonye, arebye uburyo icyaha cyo guhiga umugisha w'amanyanga kimugeze habi, abwira Imana ati Imana
uzambabarire nje ntabe ntarishijwe n'amanyanga uzampe kwambara ntambitswe n'amanyanga kuko ubu namaze kumenya uburemere bw'icyaha n'uburyo kibuza umuntu amahoro n'umutekano nshuti zanjye ikibazo cya gatatu yari afite ikibazo cy'umutekano we yabwiye Imana ati Imana uzamfashe aho ngiye simaze ariko ni mu bantu babi uzandinde undindire ubuzima undindire impagarike arangije abwira Imana ati kandi uzamfashe ngaruke kwa data amahoro ntazagwa imusozi nasize ndi umunyamanyanga ipica yanjye bafite nimbi ibi bintu byanjye nagize amahirwe byo guhura nawe ntabyo bazi baracyamfata kwa kundi bari baramfashe uzampa amahirwe nzahindukire mfite ubuhamya bwo kubaha yahindukiye ubuhamya bufite yego cyangwa hoya Imana ijye igufasha igusubiza aho waciye ihagusubiza ufite ubuhamya umuntu atangira kubwira ati musoni ni wowe tuziranye kera bya bintu bya uracyabirimo umubwire uti reka da nahuye n'umugabo ukomeye witwa Yesu amateka agize gute hari korari nkunda iririmba indirimbo ngo njewe wa kera yagize gute yarahindutse ariko zikuba utaherukaga guhura n'umuntu hashize imyaka 15 mwiganaga muri secondaire wamaze kuba umudamu ufite abana bakuru umuntu mwahurira muri gari ukabona arasimbutse ahisa gusoma abata kubona micyubahiro cyo kuba umumama abakwitiranye hagomba kuboneka itandukaniro ku buryo umuntu mu maso yawe akubona akabona ko hari impinduka yabaye Yakobo ibi bintu byari bimuraje ishinga Imana yaramufashije kandi birakunda uyu munsi rero ndagira ngo mbabwire ngo Satani yiteguye kuzuririra ku bwoba bw'ahazaza kugira ngo acumuze abantu mu rwandiko rwa mbere rwa Timoteyo igice cya gatandatu murongo wa munani Bibiliya iravuga ngo ariko rero ubwo dufite ibyo kurya n'imyambaro biduhagije tunyurwe nabyo amen iri somo Satani ni umuhanga mu kwiga Bibiliya none nagira ngo mbabaze Satani azabuza abantu kubona ibyo kurya n'imyambaro hoya iri somo Satani azarifata aricemo ibice bibiri ikintu cyitwa kunyurwa Satani azakijugunya kure narangiza aduha imyenda aduhe n'ibyo kurya niyo mpamvu mubona ubu hari ingo zihoramo ibirori hari izibaga ndetse Elena White yeretswe yuko kurya no kunywa no kwambara kiri mu bimenyetso nk'uko Yesu yavuze ko ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigijwa no gusubira inyuma ibyo bintu bibiri biri mu bimenyetso byerekana iminsi y'iki yimeruka ubu hari abantu ingo zabo zitaratererwamo indirimbo hari abantu ingo zabo zitaravugirwamo ijambo ry'Imana zihora zirirwamo inkoko n'amafi abantu bakarya bakikura akemera akajya no mu ideni mudamu akamubwira ati rero papa kanaka abantu nibaducishemo amaso nidushake tuzasigare turya ubusa kandi koko ayo magambo abantu bagiye bayatura Imana ibumva hari urugo rurangiza gukora iminsi mikuru ugasanga umuvumo wo gusigara barya ubusa wabakurikiranye mujye mwitondera gupfa kuvugira ibintu bibonye byose imbere y'Imana papa kana sohora amafaranga nushaka kufate aya banki abantu bazaze tubagaburire bo ducishamo iki nidushaka tuzasigare turya ubusa usura famiye nyinshi ugasanga zirarya ubusa ari umuvumo waturutse mu magambo y'ubwirasi bavuze kurya no kwambara ubwoba bwo kubura hazaza nshuti zanjye iri somo riratangaje nimureba neza Abisiraheli igihe bavaga mu Egiputa Imana hari inshingano ebyiri yabakoreye icya mbere Imana yari ifite gahunda yuko izabageza iwabo aho bagiye amahoro amen kubw'ibyo rero mwuka wera muyobozi ube hafi y'abaki y'abakristo Imana yaduhagurukije mu byaha twari turimo irimo iratujyana mu bugingo buhoraho abantu bazagerayo gusa n'abayemerera kubajyana icya kabiri Imana yakoze mu bwoko bw'Abisirayeli gikomeye Imana yarabarinze kubera iki ahantu hose bacaga hari harimo inzoka na skorupiyo
izo nzoka na skorupiyo byagombaga kubarya bagapfa bari mu rugendo. Yesu natwe yongeye kutubwira ngo abanyizeye bazahabwa imbaraga zo gukandagira inzoka naki na skorupiyo, bivuze ngo uwarinze Abisiraheli bari mu rugendo ni nawe natwugize gute uturinze. Ariko nagira ngo mbabwire, ni abantu bangahe bemera kugendera mu burinzi bw'Imana. Gahunda yo kurya Imana yarayikemuye, ifata gahunda ko izaza ibagaburira manu. Manu byari ibyo kurya bimeze nk'iby'abamarayika, ngo manu yari yifitemo ubushobozi bwo kurinda umubiri ngo utarwaragura, bwo guha umuntu isura nziza no kumuha ubwenge n'imitekerereze. Kandi manu zabuzaga abantu gusaza. Ibyo ni byo kurya Imana yari yabonye bibabereye. Ariko abantu baricara babwira Imana ngo turashaka kumera nk'andi mahanga, tuzahora ku ndya imwe, ibi turabirambiwe. Abo bose baguye mu butayu. Icyo nashaka kubabwira ngiki, emera Imana ikugaburire. Kandi nuramuka wabonye ibyo kurya by'umubiri, jya ushaka uburyo utarara utabonye ibyo kurya by'iki by'umwuka. Ikindi kintu gikomeye Imana y'ubwayo mu bigendanye no kubambika, zari inshingano z'Imana. Ntabwo Imana yigeze ibaha imyenda ngo bajye bayigendana. Imana yararebye isanga imyenda isazishwa n'izuba. Mwarabibonye, iyo uri umushomeri, iyo uri umushomeri mwiza usobanutse, ikintu kibiranga hari ahantu hatata imyenda isaza, ku rutugu hano, hano ku mavi no ku kibuno, ku buryo umuntu agenda ukamuhungura ivumbi ugira ngo ni ivumbi riri ku kibuno, naho umwenda wabanje kuba umukara uhinduka shokora, birangira ubaye umweru. Imana yanze yuko abantu bayo bazagaragarwaho n'ibimenyetso by'ubwihebe. Imana iragenda ihinduka inkingi y'igicu ku manywa. Imana yayungururaga izuba, iryo zuba ryabageragaho ridashobora gucuyisha umwenda. Igihe Balamu yabarebaga agiye kubavuma, bari bamuhamagaye bamubwira ngo ni abantu b'abamayibobo batagira gahunda, ngo Balamu yarebye ukuntu bateye amahema, yitegereza ukuntu basa, yitegereza gahunda bafite, abwira Imana ngo wazama nkapfa nk'uko bagize gute, bariya abantu bagira gute bapfa. Ntabwo Imana izaduha imyenda myinshi, ntabwo Imana izaduha imyenda yuzuye inzu, oya. Ahubwo Imana izaguha umwenda, nimara kuguha ikurinde, irinde abantu kugucishamo ijisho, abantu bajye bahora bakureba mu maso, kuko hari ikintu Imana yanditsemo bibagirwe kureba imyenda. Rega buriya abantu bareba imyenda kuko nta kindi ufite bareba. Nigeze kwibaza, ni ukubera iki abasore batambika ibirenge b'abajene? Ni uko inkweto ariyo yonyine ibihenze. Usanga ipantaro nk'iya 600 ariko yambaye inkweto ya tarani. Iyo nkweto ya 30 rero arayitambika akagenda uko bidasanzwe, ngo abantu bariyo bagira gute. Ndagira ngo mbabwire uyu munsi ibintu Imana yakoreye Abisiraheli irimo irashaka kubikorera abadivanisti umunsi wa 7. Nimunyemerere mbajyane mbageze iwanyu amahoro. Kurya, kwambara, ahazaza hanyu, mwebwe nimwemere ubuzima mbashyiramo, mwemere kunezezwa n'ibyanjye, nta kintu muzamburana. Ariko n'uyu munsi wa none kwiringira Imana kwabuze. Amagambo akomeye dusoma muri Matayo, tujyane muri Matayo. Matayo, Bibiliya ivuga ngo iki? Matayo igice cya 6 murongo wa 25. Matayo igice cya 6 murongo wa 25 Bibiliya iratangaje. Nicyo gitumye mbabwira nti ntimukiganyire ngo mutekereze ubugingo muti tuzarya iki cyangwa muti tuzanywa iki. Ntimwiganyire ngo mutekereze iby'umubiri wanyu ngo tuzambara iki. Mbese ubugingo ntiburuta ibyo kurya? Umubiri nturuta imyambaro? Amen. Umubiri uruta imyambaro. Ubu hari abantu benshi barimo gushaka imyambaro bikarangira umubiri nawo uhatakarije amahirwe. Abo rero ntibuzasanga bambaye neza, ariko ari abakandida bo gupfa ejo. Kubera iki? Ihame rya Bibiliya bararicuritse. Imbaraga zo gushaka ibyo kurya n'imyenda, ubu mudagira ngo mbabwize ukuri, byatwaye n'umwanya w'Imana.
hari abantu batakiza mu materaniro, hari abasezeye mu makorari, hari abasezeye mu nshingano, hari abatakiza no gusenga, hari n'abaza mu rusengero bagasinziriramo. Umuntu umwe yayoboye gahunda abwira abantu ati abarimo gusinzira namwe musinzire ni mu rugo rwa data. Umuntu ahita avuga ati uyu muntu abazi iminaniro tuba twifitiye. Ariko ndinze ngana gutya ntarabona umuntu uhunyiza mu isoko imari muteretse imbere, ntawe ndabona. Ibi bintu ntago bizatugwa amahoro. Mwabantu umwe kubeshwaho n'Imana mwarabiretse ngo murashaka kwirwanaho, ndajya mbabwire ngo muzirwanaho mwinanirwe. Nta muntu n'umwe ushyira iby'Imana ku ruhande ngo agubwe neza, ntago bishoboka. Muri uyu mwanya Yohana igice cya 21, Yohana 21 Bibiliya iratangaje 21 umurongo wa mbere kugeza ku wa 7, Yesu yararimo kwiyereka abigishwa be. Hanyuma y'ibyo Yesu yongera kwiyereka abigishwa be ku nyanja ya Tiberia, yiyerekana atya Simoni Petero na Toma witwa Didomo na Natanaeli na Wikana y'i Galilaya na bene Zebedayo n'abandi bigishwa babiri bari kumwe. Nuko Simoni Petero arababwira ati ngiye kuroba, baramubwira bati natwe turajyana nawe. Barahaguruka bikira mu bwato, ariko bakesha iryo joro ari ntacyo bagize gute. Ako niko nashakaga. Petero yahamagariwe kuroba abantu, abwirwa yuko nta n'ikindi kizamunezeza mu gihe azaba ataroba abantu. Petero abonye Yesu apfuye ntiyategereje ngo anazuke, yabwiye abigishwa ati njyewe nsubiye kuroba, ubuzima muzi icyari cyo mwebwe. Erega Yesu yarapfuye, buriya diru yagize gute? Diru yararangiye. Abigishwa baramureba baravuga bati rero ubwo Petero afashe uyu mwanzuro kandi ni umuntu ureba kure, natwe turawugenderamo. Baragiye barara baroba, ariko Bibiliya iravuga ngo bucya ntacyo bagize gute. Reka mbabwire, tutse umugore we ari kugira ubwenge mu mutwe, ukazana ibintu by'ubudiyakoni kazi hano ahangaha nahageze mbabaye. Arimo araroba ryari? Nijoro. Urakubitana n'umuntu ukamwambika ishashi, urukweto rutamukwira rukamutwira, yarangiza akakubwira ati ariko rero iyi nkweto umpaye ni nziza. Erega turasengana ndakuzi. Naho ni ugupfunya ikibiribiri. Umuntu arakugurisha ikibanza kimaze kugurwa n'abantu bane, yarangiza akakubwira ati ndi umuntu w'Imana rwose. Umubare munini w'abantu batuye aha, uko akazi kagenda gapfa, muzasigarana akazi k'amanyanga gusa. Mwige kubeshwaho n'Imana. Petero arara aroba burinda bucya. Yesu yaje mu gitondo arababaza ngo bana banjye mufite iki? Bose bavugiye rimwe ngo ntacyo. Reka mbabwire, Yesu ashobora kuzarinda garuka icyo ukurikiranye mu isi utarakibona. Kubera iki? Kuroba abantu wabishyize ku ruhande ntabwo ushobora kugira ikintu ubona. Reka nshimire Imana yuko njye n'aya makorari yadutoranyirije kuroba abantu. Kubw'ibyo mu gihe cyose tugihagaze mu murimo wo kuroba abantu, byanga byakunda n'ibidutunga by'ubu buzima, ntituzagira gute? Ntituzabibura. Nshuti zanjye, nerekeza ku musozo, nagira ngo mbasomere amagambo nasomye mu cyigisho cya 14. Icyigisho cya 14, igitabo cyitwa Abahanuzi n'Abami, igitabo ngewe mfite ni kuri page 166. Ubuhanuzi burerekeza kuki? Satani ubu agiye kudukundisha akazi, narangiza atwibagize imiryango, imiryango ibanze isenyuke. Icyo ni icya mbere. Namara kudukundisha akazi imiryango twayibagiwe, igihe kizagera twibagize itorero. Dusigare urukundo rwacu rwo gukunda Imana n'imiryango yacu ruri ku mafaranga. Azazana ibihombo bidasobanutse y'amafaranga yasubirane. Namara kuyatwara rero, abakire mwirirwana ntacyo bazakumarira. Urugo rwawe kuko ntacyo wabamariye nabo ntacyo bazakumarira. Mu itorero uzagira ikimwaro cyo kuhagaruka, kuko nta n'umuntu wambaye kubera wowe ntawe.
uzaba huri umwihebe mpaka isirangiye. Ubuhanuzi turimo kwerekeramo rero burasobanura iki? Uko niko aya ni amagambo Satani ubwe yivugiye. Uko niko isi yose izahinduka iyanjye. Nzaba umutegetsi w'isi, umwami w'isi. Nzitegekera intekerezo z'abantu, nyobora ku buryo isabato y'Imana izaba igisuzugurwa mu buryo bwihariye. Ubu dufite abakristo bihisha bagacuruza. Ubu wabona namwe mwicaye muri ku matelefone urimo kubwira umuntu wigoma ngo bipakire bayakwishyure uyashyire kuri iyi momo. Ariko mu rusengero kanaka ko ataje gusenga baracyaruka isabatora kandi aba bantu bazahura n'ibibazo. Wowe uri umweskoro, uri umutubuzi. Satani azageza ubwo yerekana ku isabato ibangamye. Umucuruzi isabato niza yumva arababaye akurikije umuvuduko akazi kari kariho. Uwubakisha yumva isabato ije kubangama, ugiye gutegura ubukwe yumva isabato ije kubangama. Satani azabikora kandi nzatuma kubahiriza umunsi wa karindwi biba ikimenyetso cyo kutumvira abayobozi b'isi. Satani azagera aho yereka abayobozi ba leta ba politiki yuko abadive ari abafunga mutwe, ni abantu beza bazi gutanga serivisi ariko bafunga mu mutwe, ntago wamushyiramo ibyo ushaka. Kubw'ibyo rero aba bantu bateye ikibazo kandi Satani yatangiye kubyongorera abanyapolitike. Murahuraka kureba bite ni byiza, nagushimye ufite ibitekerezo byiza kandi utambutse ijambo ry'Imana neza, akakujyana ku ruhande mbwira usengera he, ukambwira uti ndi umodive. Sorry rwose, idini ryanyu rifite ukuntu ribagira nabi ku buryo muba abantu b'intagondwa. Byaratangiye ntibiratangira. Satani yavuze yuko amategeko yashyizweho n'abantu azatuma ahabwa agaciro gakomeye ku buryo abagabo n'abagore batazahangara kubahiriza isabato yo ku munsi wa karindwi. Kubera iki abantu bazatinya kubahiriza isabato y'umunsi wa karindwi? Ellen White yaranditse ngo bazabiterwa no kubwo gutinya kuba babura ibyo kurya n'imyambaro. Gutinya kubura ibyo kurya n'iki? N'imyambaro. Bizatuma abantu bajya mu ruhande rwa Satani bemere kurimbuka. Isabato bayimenye, ariko umuntu yicara avuge ngo bariya bamarayika banjye nabyaye bazarya iki? Umugore wanjye usa neza, buriya mbuze amafaranga ntiyacuya. Agaciro nari mfite muri sosiyete ubu kagumaho. Abantu ngo bazabwira Imana bati Imana nawe urabibona, uramutse ubaye twe nawe wahitamo ibi, nta kundi twabigenze. Kubwo gutinya kubura ibyo kurya n'iki? Imyambaro. Ariko ijambo ry'Imana rirakomeye, riratubwira amagambo akomeye muri Yohana igice cya 14 umurongo wa 18. Yesu agiye gusiga abigishwa be, agiye gusubira mu ijuru, yabasezeraniye kuboherereza umwuka wera. Mwuka wera yagomba kubaha amahoro, yagomba kubaha umunezero. Mwuka wera yagomba kubagira abagabo nyabagabo. Mwuka wera yagombaga gutuma bagira umugabane wo kwiringira iby'ubwami bw'Imana. Ariko abona ababwiye ko azabohereza umwuka wera, abona mu maso barakijimye kubera ko yabasezeraniye umwuka wera. Ariko Satani yari yarababitse mu bwoba bw'ubuzima. Ese uyu mugabo aramutse apfuye twabaho dute? Ese ko twasize akazi kacu, aramutse ahagaritse akazi twabigenza gute? Ese abantu ntibazaduseka yuko twakurikiye ibintu bitari byo? Yesu abona ubwoba bwo gutinya hazaza bubabereye ikibazo. Arangije umurongo wa 18 Yesu aravuga ngo sinzabasiga nk'impfubyi, ahubwo nzazaho muri. Hasigaye umwanya muto abisi nibabe bakimbona, ariko mwebweho muzambona. Amen. Tuzaza tubonera Yesu aho abandi bagize gute bamuburiye. Tuzaza dutabarwa na Yesu aho abandi baburiye ubutabazi. Yesu arangije abona basigaranye ikibazo kimwe cyitwa kubaho. Ikibazo cyitwa kubaho kiremereye imitima yabo, kandi yagombaga gusubira mu ijuru nta kibazo na kimwe bafite. Arangije arabareba arababwira ngo kugira ngo iki kintu mukiteho,
kuko ndiho namwe muzabaho. Amen. Kubwibyo kubaho Yesu adahari ntago bishoboka. Ariko igihe cyose Yesu ari umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe, waramuteretse mu mutima, kubaho uzagira gute? Kubwibyo rero mubayeho atari uko mudaturanye n'abarozi, mucuruza atari uko muturanye n'ababahombya, ntago mungana gutya kubera ko Satani n'abadayimoni batabarwanyije, ahubwo kuba Yesu ariho uriho. Kandi ubwo Yesu azahoraho, dufite ibyiringiro yuko natwe tuzabaho. Ubwoba bw'isi, ubwoba bw'ahazaza, ubwoba bw'uko umugabo ashobora kuguca inyuma, ubwoba bw'uko umugore wawe ashobora kujya muri gatanya agashaka undi mugabo, ubwoba bw'uko umwana ashobora kuzaba mayibobo akakwahagiza isi kakota, ubwoba bw'uko ushobora kuzakena abagukomeraga amashyi bagasigara bakuvuriza induru, ubwo bwoba butsindwe mu izina rya Yesu. Muri uyu mwanya ndahamagara umuntu ubwira Yesu ngo najyaga ndwana njyenyine, umutwe wanjye uraremereye, njya numva no kubaho ntacyo bimbwiye, njya numva n'ubugingo mbona ntazabubona, nigaragura mu byaha kugira ngo ngire intambwe y'ubuzima ntera, binsaba gukora ibyaha, kandi mwami witeka ndashaka kumbeshaho, none kuva uyu munsi ndashaka yuko uba muzima muri njye, ndashaka kuzuka muri njye kugira ngo ubwo nanjye nzagire gute nzabeho. Umuntu ushaka kwiyegurira Imana nashaka bumwe, tera intambwe ze dusenge kwiyegurira Imana, Imana iguhe umugisha. Yesu arimo aravuga ngo ubwo ndiho nawe uzabaho, si ngombwa kujya mu matiku ya bene wanyu y'amasambu, nkuyoboke mwami. Najyaga ngira gute? Najyaga nshitikanya, ariko ubu ngubu ngiye gukunda kwiringira Yesu. Amen. Mubyeyi Imana iguhe umugisha, uyu ni umwanya udasanzwe wo kwiyegurira Imana. Nta mpamvu n'imwe yakagombye gutuma uguma mu bukonje Satani yakwicajemo. Wowe bwira Satani ngo iminsi tumaranye uretse kundiza no kumbabaza ntacyo wamariye, kanestinge, reka ngerageze ubundi mwami. Amen. Kwinu gerageze umwami Yesu, wabanye n'abantu barakunaniye, Satani ntacyo yakumariye, nawe ubwawe urinaniwe, ngwino ugerageze Yesu, ngwino ugerageze umubosi mushyashya. Hanze hari umushyitsi, kingura, kingura, yahoze ategereje, kingura, kingura ubu, kingurira umukiza, ataraguhitaho, ataraguhitaho, Yesu mwana w'Imana, mukingurire, kingura ubu. Murakoze. Ndagira ngo mbasabe muhagurukiraho muri, muhagurukiraho muri, muri wowe sezeranira Imana yuko utazongera guterwa ubwoba no kubura ibyo kurya n'imyambaro, utazongera guterwa ubwoba n'ahazaza habawe, ko ubwo wiyeguriye Kristo ubuzima bwawe burinzwe. Indirimbo 65 abayobozi b'indirimbo niyo tugiye kuririmba, uyiririmba utekereza, wowe wifuza kwiyegurira Imana mu gihe turimo kuririmba, nkunda kwiringira Yesu. Namate kaima
Yesu mwiza nkunda fasha nkunire rwose gushimye data wa twese dukunda twese tuye mwijuru turaguhimbaje mani ikomeye tugushimiye kurinda kwawe kwabanye natwe muri imisi y'isi nyuma y'amazo yacu duhume kubeherwa icyubahiro uwiteka iteraniro ryawe turabakweretse ngo bose ubahe umugisha n'ukuri turitanze imbere yawe hari abahagurutse ari n'abicaye twese turitanze kugira ngo tubabarirwe ibyaha nawe amazina yacu akomerezwe mu gitabo cy'ubugingo ngaho rero ngo nudusukire ku mwuka wawe wera kugira ngo mwuka wera ari utwigisha icyo tugomba gukora kugira ngo ubye kuzagaruka twese tuzagusangane twishimye ngaho udufashe kandi uturinde uduhe gukomera dukomerere muri wowe tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu God.
ibikorwa birabigaragaza si byo se ariko kuko mbona hari abatangiye kuzamura ikiganza nibande banezejwe na yamateraniro bakaba banashimye n'umubwiriza n'abaturirimbiye muzamura ikiganza witeka aduhana umugisha ntabwo bigarukiye aha rero mukanya birakomeza saa munani birakomeza hari abantu batutakiye mu mwanya washize hari abakuru b'itorero bavuye kanama mbese aho bari bajejuru tukabakira abakuru b'itorero bavuye kanama ntago ndimo mbabona ariko bambwiye barahari ibi byose mubona bibera hangaha biri live ku isi hose bari kubyitegereza se ntibishimishije yemwe ubu butumwa Flavia vugiye aha ababihanye indirimbo zatambutse nanje isi yose iri kubireba Imana yacu nihabwe icyubahiro. Ubwo kandi hari abantu ako kantu katanejeje rwose. Nuwatahana koko isi yose ibonye ukuntu Imana ahimbarijwe hangaha biranejeje cyane. Rero amateraniro yacu ya mbere arasubitswe twerekeje ku musozo mukanya tugiye kunyaruka gato saa munani turongera tugaruke hano urakererwa wibira mubaho ntago nakugwa mbibubwira arasanga ibyicaro byashize. Kugira ngo amateraniro yacu aze gukomeza noneho rero kubera ko twicaye uko namwe muri kubibona tugiye gusohoka kuri gahunda mu byubahirize mwibuke ko turi mu nzu ya data tugiye gusohoka kuri gahunda duhereye imbere abicaye mu myanya y'inyuma mwihangane baraza kubibageraho noneho twese uwiteka duherekeze kandi atugarura amahoro mukanya mu izina rya Yesu abari kubyuma badufasha gushyiraho indirimbo rero muwe mwitonze kugira ngo abadiakoni n'abadiakoni bababanzirize batambuka berekeza hariya aho bagiye kurora batu murakoze kwiringira TV ubutumwa bwiza kuri benshi gukizwa kwa benshi Matayo 24:14